nubwo turi kuri aya mazi rero ntabwo tugiye kuvuga ku by'inzira ya Kivu nta nubwo tugiye kuvuga ku by'amasamake ahubwo tugiye kuvuga muri bumwe mu bukire bw'ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda cyane cyane buganisha ku buhanga bw'Abanyarwanda n'abakurambere bacu mu buryo bwo kubika amateka no kumenya kuvuga neza no gusobanura ibibaye mu magambo make ari bwo buvanganzo bwerekeranye n'insigamigani kandi insigamigani ni ubuhanga bukoreshwa cyane mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Insigamigani nashaka ko utubwireho kanyandiko uyu munsi imwe muri izo nsigamigani nyine abakurambere bacu bifasha kugira basobanura ibibaye kandi babika amateka. Hari insigamigani abantu banakunze kutavugaho rumwe uburyo ivugwa n'ibisobanuro byayo. Nzi ko ibyo bintu rero bifitemo ubumenyi buteye imbere cyane. Hari insigamigani bamwe bavuga ngo intumwa irarabirwa ntiyicwa ntujye yumva, abandi bakavuga ngo intumwa irarabirwa ntiyicwa, abandi bafite ukundi babivuga. Nagira ngo utuviri muzi n'imuzingo utubwire iyo nsigamigani, ese iyo ntumwa yari iyihe, ni ubuhe butumwa yari ifite, ese ninde wayitumye, yayitumye kuri nde, byabereye hehe, byarangiye bite. Ikaze kanyandiko tubwire rwose iyo nsigamigani ubanza kutubwira ubundi kwivuga nyabo ubundi buryo bayivuga nyabo. Murakoze cyane. Nta ntumwa ubundi warumbajije niba bavuga ngo irarabirwa ntiyicwa cyangwa irarabirwa ntiyicwa cyangwa se niba hari ukundi bayivuga. Kubera ko ikomoka i Burundi niyo mpamvu igisobanuro cyayo turi bugishake i Burundi mu Kirundi, ariko kandi kaza no kwifashishwa no mu buvanganzo nyarwanda ikinjira rero mu Kinyarwanda na kinjira mu Kinyarwanda. Ubundi mu Kirundi iyo bavuze ngo ni mu murabiri kurabira umuntu ni nko ku buzima, numva rero niho twayishakira cyane. Mu yandi magambo ngo niho bavuze ngo intumwa irazimanwa, irazimanwa ntabwo yicwa, ntabwo yicwa, irarabirwa. Kwa mwona mchiruni ni umu nafuzi jambo giza kwa ziti wakwa ngu ni makuraji ni makushimi ni makushimi na pia hao javu ye munda awarundi mumifugwa zaabu mchigani lochi habo wararondogoro noneho kandi mumucho ichiruni iyo mungu ari wafuga na ungu noneho ajakura njizi jambo rero barandu noneho bose bagahita baterurira rimwe rero batakari dupfuye bati ntibakurabire, bati mugabuzi kuvuga ntuzi gusoma, iyo umenya gusoma ntabwo uba wavuze ibireshya ibi bintu byose. Noneho mbega niho twari dupfuye aho byakomotse rero ni hari igikomangoma cyangwa ni icura n'uwarwaka ni umwuzukuru wa Yihimazimpaka. Noneho rero tuzi ko yari yaracikiye i Burundi, warumbajije rero ku ntumwa irarabirwa ntiyicwa. Yihimazimpaka tuzi ko yarwaye amakaburo, amaze kurwara amakaburo umwami w'i Burundi, umugabekazi w'i Burundi ari we nyirabazoza arishimye yishimira ayo makaburo ya Yihimazimpaka. Cyane cyane ko u Rwanda n'u Burundi byari bihugu bihanganye muri icyo gihe cyane bikomeye, no kuri iyo ngoma hari umwami w'u Burundi wari umaze gupfira mu Rwanda yagabyeho igitero ku ngoma ya Yihimazimpaka witwa Ntare Kivugira, hanyuma ubwo arasimburwa na Mutara wa gatatu Sebitungwa. Iyo nsigamigani niyo iza kuzaho, ndashaka kugira ngo numvise ko byari bihanganye cyane ku buryo umwe agize ibyago undi yashobora kubyishimira. Yarabyishimiye. Noneho amaze kubyishimira rero inkuru igera kuri Mazimpaka, mugezeho arababara asiga avuze ko uzamusimbura nawe azajya kumutukira umwami w'i Burundi, umugabekazi w'i Burundi, igitutsi nawe kizamubabaza atazagenda amuhukire ngo arakabyara ikinyendaro. Nabyirutse nari kuri nkanda ni ukuri ngiruka urutabaruro nuko urutaba aka ni akanyabitoto. Urumva ukitwa nde? Witwa nde? Witwa Ndwaneye Narcisse. Njye numvise ko ari umwamikazi w'u Burundi yirukankaga, noneho mu gihe ari kwirukanka ubisha umwami w'u Burundi yitwaga Mutaga. Yego rwose. Noneho ngaje ahungira hano umuntu ngo bayoberwa irengero, bamwe batangatanze hirya abandi batanze hino, baraje noneho hano niko kubona hameze igiti batazi ubwoko. Urakoze nshuti ya Semugazi. Njye nitwa Nizigiyimana Evariste. Aho se Mutaga yaratuye urahazi? Mutaga numvise yego yaratuye ku musozi wa Nkanda. Iyo nsigamigani rero nk'uko Faida yarayimbajije
intumwa irarabirwa ntiyicwa. Hariho n'abavuga ngo intumwa irarabirwa cyangwa ngo irarabirwa. Cyangwa irarabirwa ubundi mvugo nyayo ni iyihe? Imvugo nyayo kuko iryo ubundi yo sigamigani ni mu kirundi ntabwo ari mu kinyarwanda. Cyane cyane ko uriya muvandimwe amaze kutubwira ko umwami w'u Burundi yatuye hano. Yatuye hano. Urumva ko bifitanye isano. Tubishyize mu kirundi rero ni ukurabira. Ni mu murabiri. Niyo mpamvu rero ari ikirundi ni intumwa irarabirwa. Yicwa. None kubera ko icyo gihe hari mu Burundi bukaba harahindutse mu Rwanda tuyikoresha mu Rwanda ariko mu by'ukuri imivugire yayo ari ikirundi kuko yakomotse ahantu hahoze ari Burundi. Tubabwira ko hano muzi ko kera hitwaga mu Buyenzi. Kera cyane ku ngoma ya Cyilima Rujugira usubira inyuma hano hari Burundi. Niyo mpamvu mva ku mwami nk'uko bivuze umwami Burundi yarahatuye. Iyo usubiye hambere rero mu byo twashoboye kugenda dushakisha mu byo dusoma n'ibyo tubwirwa n'abandi bakuru mu by'ukuri uyu mugezi wagizwe kera cyane ku gihe cy'ingoma ya Cyilima Rujugira usubira inyuma hakurya uhereye aha ngaha turi hakurya hari mu Burundi yari intara y'Ubuyenzi ikaba intara y'Ubuyenzi yari yegamiye ku Burundi. Ubu ni uko uyu mugezi wagizwe niwo wari umupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Hano hari mu Rwanda, hano hari mu Burundi. Umwamikazi cyangwa se umugabekazi w'u Burundi yarahabaye. Niki ni ikimenyetso cye? Nibyo rero tugiye kuvuga, urumva ko niyo nsigamigani uburyo ivugitse urumva ko harimo amagambo y'ikirundi ariko birakoreshwa mu kinyarwanda cyane cyane ko habaye mu Rwanda twagiye. Hanyuma dusubiye inyuma gato, umwami w'u Rwanda witwaga Yuhi Mazimpaka yarwaye amakaburo. Ntibavuga ko umwami yarwaye ibisazi, bavuga ko yarwaye amakaburo. Noneho nyirabazoza rero yarabimenye, abimenye ngo arishi. Ubwo nuko yari umugabekazi w'u Burundi kubera ko yari nyina w'umwami w'u Burundi witwaga, wamuvuze witwa Mutaga. Habaye rero ba Mutaga, Mutaga wa mbere Nyamubi, Mutaga wa mbere sinibuke irindi zina rye, Mutaga wa kabiri Nyamubi, Mutaga wa gatatu Sebitungwa ni warutuye ahangaha. Ubwo nyirabazoza ni nyina wa Mutaga wa gatatu Sebitungwa. Noneho wabimenye rero arishima, yishimye bigera kuri Yuhi Mazimpaka. Aravuga ngo Yuhi Mazimpaka yaratuye icyo gihe ku ijuru rya Kamonyi. Aravuga ngo uzansimbura azajye kuntukira nyirabazoza ngo arakabyara ikinyendaro. Amaze gutanga rero yasimbuwe umwami ntapfa aratanga. Amaze gutanga rero yasimbuwe na Cyilima Rujugira. Cyilima Rujugira rero yagombaga gushaka umuntu uza gutuka nyirabazoza ngo arakabyara ikinyendaro. Yatumye rero witwa cyane cyane ko se yari yabimutegetse kandi iyo umwami aciteka rirakurikizwa. Cyilima Rujugira rero yatumye uwitwa Bukene. Sakaba yaritwaga Nkoni. Bukene bwa Nkoni. Bukene bwa Nkoni. Araza rero asanga. Iyo niyo ntumwa yaje hano yohejwe na Cyilima Rujugira ije gutuka nyirabazoza hano. Iraza rero iramutuka iramubwira ngo arakabyara ikinyenda. Nyirabazoza rero aramutanga. Amutanze bajya kumwica. Bagiye kumwica agira amahirwe ahura na Mutaga. Aramubwira umugabekazi yamutanze agize amahirwe ahuye n'umwami. Ahuye n'umwami. Umugabekazi ni nyina w'umwami. Ntabwo ari umugore w'umwami. Ibyo bamwe barabyitanye ko nibyo nta kibazo gihari cyane. Umugabekazi ni nyina w'umwami, naho umwamikazi ni umugore w'umwami. Urumva ko bitandukanye. Kandi ubwo turacyari kuri intumwa irarabirwa ntiyicwa. Intumwa ibaye Bukene bwa Nkoni. Watumye ubutumwa ni Cyilima Rujugira. Atumye ku mugabekazi w'u Burundi. Ahorera se. Hanyuma atakira rero Mutaga amubonye nk'ahariya aramutakira ati ati nyagasani wantabaye ko ndengana. Undi ati nimumunzanire namumushyire. Ati byagendekeye bite? Undi aramubwira ati jyewe ndi intumwa nyagasani. Umwami w'u Rwanda yantumye ku mugabekazi. None namubwiye ubutumwa none arantanze. Kandi ndarengana jyewe ndi intumwa. Ati ese ubu ngubu wowe iki wantuma sinaki? Ubutumwa wampa sinabujyana. Undi koko yumva nibyo. Arangije ati nibakureke. Muhoshe tujyane. Amugarura ibwami. Agezeyo abaza nyirabazoza ati byagenze bite? Undi amutekerereza rero ukuntu yamutumye. Yamututse nyine ngo arakabyara ikinyenda. Undi aramubwira ati ese uyu muntu yakubwiye uko yitwa? Ati yabimbwiye ati yakubwiye ko yitwa nde? Undi ati yambwiye ngo yitwa Bukene bwa Nkoni. Ati none Cyilima yaba ashaka kuduteza ubukene bw'inkoni. Amazina y'urumva adateye ubwoba. None uragira ngo umwicire hano? Ati bizaduteza ubukene bw'inkono. Ati bizaduteza inzara. Bizaduteza inzara. Ati kandi ati n'ubundi. Ati n'ubundi intumwa irarabirwa ntabwo yicwa. Ati nibakurabire rero hanyuma
wa mugabo witahiri wayo baramwakira rero baramurabira hanyuma bamaze kumurabira baramureka bukena ritaha niho rero ati nyine niho havuye ngo intumwa irarabirwa yicwa nibutse rero ko twagiye kuhasura kugira ngo turebe kuko niba hari ikimenyetso kigihari cya gitutsi yamututse cyaje kumuha kuko cyaje kumuha amagite hari harahungiye umuntu witwa bicura bicura nawe akaba umwuzukuru wa Yuhi Mazimpaka yaje rero gukundana na Nyirabazoza ndetse aza no kumutera ya hanyuma amaze kumutera uko Cyirima Rujugira yatumye bwa butumwa uko yatumye bwa kabyara kinyenda hanyuma amaze gucudika nawe aza no kumutera inda hanyuma amaze kumutera inda I Burundi bamaze kubibona babona ni byago bibi bigiye kubagwira ko mugabe kaza twari kinyendaro hanyuma bategura kubyukurutse yari amahano mu gihugu bategura kubyukurutse amaze ko ngo byabereye muri imisozi ya hanini cyane kuri uyu musozi amaze kumutera inda noneho I Burundi bamaze kubibona babona na amahano agiye kuba mu gihugu hanyuma batumira rero inka za hano zose ngo zize kubyukuruka zirabyukuruka noneho ahangaha rero bavuga ko bari bahafukuye ikibumbiro kinini cyane ya mata yose bayasuka muri cya kibumbiro barangije bazana Nyirabazoza ngo baze kumwereka ukuntu inka z'I Burundi zikamwa baramuzana rero ahagarara hano bamwereka nyine bagiye kumwereka ya mata bahita bamunywesha nyine ari byo bangaga ko bizabazanira umuvumo niki bahita bamudubika muri cya kibumbiro ubwo nahangaha duhagaze ubwo nyine kwari kumunywesha umuyandi magambo ni nko kumwica n'uko gusoma nkeri bya bindi ugwa nko mu ruzi ugasoma nkeri nyine uruzi rukakwica urumva yishwe n'uruzi rw'amata ariko bamwicishije amata kugira ngo atabavuma kandi abavumye ari umugabe kazi byazabako byabahama n'ubavuma rero ugarura amata urabahubwa ubahaye umugisha kuko amata ni umugisha hanyuma ubwo nyine yari abavuma ariko akabavuma amata bati abarundi tuzahorana amata mu Burundi hazahora amata hanyuma rero twibukanye ko hano hari mu Burundi icyo gihe umupaka w'u Burundi n'u Rwanda wagarukiraga hari hepfo kuri Giswe niho umupaka w'u Burundi wagarukiraga kugira ngo bisobanukirwe neza hanyuma rero bahatera iki giti kikaba ari n'igiti mu Rwanda bakoreshaga bateraga ahatabajwe umugabekazi iki giti turagifite ku kigeme ku mugariro wa Ruganzu ikindi twakibonye Kayenzi kamugenda mu busigi naho twaracyasanze ugeranje mu turere tw'uburi mu karere ka Rurindo majyaruguru y'u Rwanda hari ahantu batabaza abagabekazi bamwe na bamwe si bose ariko b'u Rwanda hari abahatabaje ubwo rero icyo giti kimeze gutya uracyasanga kuba rero twaragisanze aha ngaha tugasanga abaturage ba hano batubwira ko cyitwa Imana ya Nyirabazoza tukaba dufite n'iyo nsigamigani intumwa irarabirwa ntiyicwa ni ikimenyetso gifatika cy'uko koko hano hatuye ubwami bw'abarundi umwami mutagatifu Sebitungwa nyina umugabekazi Nyirabazoza uko byagenze urabivuze tugaruka kuri bicura wigeze kuvuga rero wamuteye inda ngira ngo niko bivuze kandi nibyo koko rero mu ntangiriro z'ingoma ya Cyirima Rujugira rero uwo rwaka kuko ni wari ufite ingoma mu gihe se Ibi Mazimpaka yarwaraga ya makaburo rwaka umuhungu we rwaka niwe wabaye afashe ubutegetsi mu gihe cy'imfata kibanza nyine birumvikana kuko se yari afite ikibazo igihe cy'imfata kibanza igihe kigeze rero Cyirima Rujugira kuko ubundi yari wari umuragwa w'ingoma araza arimikwa amaze kwimikwa rero rwaka yanga gutanga ingoma birumvikana nyine ngo akaboko kafashe ingoma ngo kayirekura ngo bagaciye urumva umuntu washyikiriye yarakamiwe n'ingoma kuyirekura ntibyoroshye baravuga ati reka nzajya kubaza ahandi ingoma narayihawe ntabwo ibyo babize urumva rero habaye guhangana ariko bigera igihe rwaka nyine ibyo birarangira Cyirima Rujugira arima ariko umuhengo w'ibicura yanga kuyoboka akomeza intambara yasa amaze kurwanya Cyirima Rujugira hanyuma rero Cyirima Rujugira nk'uko yari umwami wimitswe kandi ngo Imana yimye ntibi imbogo n'ukundi kuntu bajya bivuga abanyarwanda mu bisigo bashaka kwerekana ko iyo umwami yimitswe n'Imana ntaba mu Rwanda ngo amushobore bicuraza gutsindwa atsinzwe rero ko intambara cyane cyane yabereye hariya muri za Bwana mu karere hafi ya za Butare hariya atsinzwe urumva ko yagomba guhungira he hafi ye I Burundi amaze kugera I Burundi rero umwami w'u Burundi nawe aho atahangiza amahirwe mbonye umuntu ukomeye wo mu Rwanda uyu niwe uzamfasha kurwanya Cyirima Rujugira araza ari abamutoni hano cyane bicuba uwo nguwo abamutoni cyane ndetse nyine wari umugaba mukuru w'ingabo z'I Burundi z'icyo gihe zose aha ngaho rero kuzaba umuntu w'umutoni bwami akazagera ubwo acudika n'umugabekazi akazagirwa namutera inda naho byavuye
nyine ibyo birasobanutse rero ariko ubushije tuza hano haraba batweretse hariya haruguru hariya ruguru hantu tuza kugira mubona ikivumu umuvumu hariya n'imyenzi hariya niho nyine bazoza yaratuye rero urumva ko nyine w'umwami ntatura mu rugo rumwe n'umwana kereka umwami akiri umwana nyine kimurera birumvikana babari mu rugo rumwe ariko umwami amaze kuba umugabo yubaka urugo rwe nyina nawe akaguma mu rugo rwe urumva ko nyina yari atuye hano rero muri iriya mivumu naho umwami utaga wa gatutse bitugwa turi hariya hafi y'iriya ndende nyine nk'uko umwami tubwiye urumva bari baturanye rero naka gataba kanyuramo hagati gusa ariko urumva bari baturanye nk'abantu bafatanyije kuyobora igihugu yego hari icyo wari ugikomeza nyuma mu Rwanda baje kumenya ko bicura ari nawe wateye inda nyirabazoza byarangiye bitereye byarangiye bamubabariye hanyuma arongera aragaruka bicura bicura aragaruka kuko ya navuga ko wa muhigo kimwe cyari cyarababaje umwami kundi yamwishimiye ko yarwaye amakaburo ko yabishyize mu bikorwa mu yandi magambo yagiye ari umwanzi w'u Rwanda uhunze akaba azagaruka aje kurutera ariko noneho atumye byibura umuhigo wa Cyilima Rujugira mu buryo buzigwe ushyirwa mu bikorwa bituma mubabarira kuko ahiguye umuhigo ise yari yaramuhigishije ntibari bazi inzira bizanyuramo ariko bicura wagiye agiye ku mwanzi w'u Rwanda no kuzarutera afatanyije n'u Burundi none ahindutse igikoresho cyo kugira ngo umuhigo wa Cyilima Rujugira yasigiwe na Sehimazimpaka usohore arababarira kasi ibyo biho mu buzima rero umwanzi w'uyu munsi ejo aba ari umukunzi w'uyu munsi ejo ashobora kuba umwanzi nta mwanzi uhoraho hari umukunzi uhoraho ariko tugomba guharanira kuba abakunzi urwango rwagira gutya rukaducika ariko tukagerageye tukabigora tukanyuye tukaba abakunzi ngayo nguko ariko tukivuga ibya nkanda na Rutabo ubundi ibyo tuvuga koko tuba tubihasanze ibimenyetso birahari n'abasaza bari tubwira n'uyu musaza wenda hari icyo aza kutubwiraho n'abasore barabizi ariko mu buryo abakurambere bacu ba kera bari bazi ubwenge bwo guhererekanya amateka kandi y'ukuri ikintu kimwe mu bikomeye bakoreshaga ni ibisigo hari igisigo kitwumvisha neza ko kuko ko iri zina nkanda koko ari hari umurwa w'umwami w'u Burundi iyo nkanda hari igisigo kivuga iryo jambo nkanda he ni ikihe bavuga ngo umunsi kusa atsinda cyumya kucyambara abagore ntibari agaseke gusumba ninde muntu hano mu bantu bakuru batu icyambara abagore ni iki kera abagore bambaraga icyo abantu bakuru kera mutubwire imyambaro y'abantu ba kera iyi ngiyi imyenda itaraza bambaraga inkanda kandi hano yitwa kuri kandi abagore bambaraga iki arazimiza umusizi aravuga ngo ni kucyambara abagore ubwo yashaka kuvuga nkanda icyo kikatubera ikimenyetso kidakuka yuko koko utaga katuse bitungwa yari atuye hano kuri nkanda kucyambara abagore uwo ni umusizi rero cyusa ni kiri mu Rujugira kuko yakundaga abana inka igira icyusa ni nk'itahiye abiri n'inyana yayo niyo mpamvu umusizi yavuze ngo ni cyusa umunsi cyusa atsinda cyumya ni umutaga haba hava izuba rihutirika mujya mumva ku zuba ry'umutaga ku zuba rya saa sita cyo mu mashoka rikaze cyane umunsi cyusa atsinda cyumya rero niyo umutaga ucyambara abagore ngo nahangaha kuri nkanda ngo ntibari agaseke ibusumba birenge rero hano hitwa iki ku Murundi ubwo rero yashakaga kuvuga ibusumba birenge ashaka kuzimiza avuga iki ashaka kuvuga Burundi ashaka kuvuga Burundi akaba ngo ni busumba birenge nyine ni haruguru y'ikirenge ngo ntibaragaseke busumba birenge ntibaragaseke Burundi Burundi barababaye ntibaseka barababaye kuko bera ko ibyo biro bibabaho birababaje ntibaseka ngayo nguko rero umusaza kuri bitwa muzadusabire n'uyu muntu iki gite rwose azajye kibungabunga ntakagire kizahabure rwose ntazagira ukirimbura pe ntazagira ukirimbura ntihazagira ugite mwese kimaze angana aba yaratse ntaba yakira kuko kibitse kitubikiye amateka abasaza rwose batubwiye ko ntawe uzi igihe cyatere bose bazi bagisanga kandi ko kurumva ko ku ngoma ya Cyilima Rujugira ni muzagihe 1700 ni kera nta muntu w'icyo gihe n'umwuzukuruza n'umwubuvivi n'icyo byose waba akiriho ngo amenye intandaro yacyo abenshi batuye ahangaha baje bagisanga gutya n'abasaza twaganiriye batubwiye igihe namenye ubwenge nk'ubu murakoze cyane rero rwose ngaho ibyo rero bintu nk'ibyo biruka hari hatuye umugabo w'inyoni cy'amabara we warutuye iki giti nabyutse nkibona ukibona rwose ndi umwana n'umusaza ukubyara so na sokuru ntabwo bigeze bakubwira uko cyaje nawe baragisanze oya
nuko nuko urakoze cyane rwose kagira imana akeni ngonda ragarisha akeni maze kurusura umugabe kazi nyiramutaga nyirabazoza nyina wa mutaga wa gatatu Sebitungwa ntiyarigise nkuko ibitekerezo bya rubanda bikunze kubivuga ahubwo yanyweshejwe mu kibumbiro cy'amata nkuko umucukumbuzi Kanyandekwe Jean Pierre abisobanura hanyuma ariko abiri b'u Burundi b'icyo gihe bakavuga ko yari gise kugira ngo bahishe rubanda amahano yagwiriye umugabekazi wabo nyiramutaga nyirabatoza naho rero ubundi intumwa irarabirwa ntiyicwa kubera ko ubutumwa buruta intumwa ubutumwa bugerwa ubundi naho intumwa ni uruhago rutwaye ubutumwa irazimanirwa igaherekezwa shuti bakunzi b'umurage w'umuco n'amateka ururimi rwacu umuco wacu.